Paji ya 51 hanaranditse ngo byanaba byiza abakobwa bagiye birinda, igitsina gore birinda, ntihagire ababakorakoraho, kuko ni icyaha cy'ubusambanyi nk'ibindi. Kandi ubwo yenda banteze amatwi, kuko ngo akabi karimenya, hari abari kubyumva no muri bo yenda byanabayeho. Nuko iri tegeko rihabwa uburemere burebure burenze ubwo ryari rifite. Noneho ntitubuze n'abisambanya. Icyaha kimaze kuzura isi, kandi mu myizerere imwe, mu miryango imwe, cyavanywe ku rutonde rw'ibyaha. Ubwo ndavuga masturbation cyangwa se kwikinisha imibiri yabo bikabazanira umunezero bashakaga. Ibyo turetse no kuba ari ukugomera Imana, bitera n'indwara nyinshi zirimo ibisazi, kuko abakunda icyo cyaha batakaza umunyu witwa zinc, bikazababyarira guta umutwe no gusara. Rero iri tegeko uraryicuka, ugomeye Imana, kandi nawe ubwawe ukaba wigomeye. Ngaho nimureke turebe n'itegeko rya munani, riravuze ngo